ari ready nyine yuko yafungwa nonge amutwe kandi uziko n'abatinya babiri ese nabatama bipegera mbaye agende nje gusaba icyangombwa cyemeza kandi nci ugomba kugendera kuri yanjye this training order icyo gihe nanjye nahita ngenda nkaka ikinyemerera kuhagenda ahubwo ibyo byari binzanye hano kukubwira ikintu cya mbere ngomba gukora ni ukugukunda kandi nkabikubwira umva se nkubwira kandi uravuga ko mfite iminota wari uzi ko ibintu byose bihagarariwe n'urukundo ndagukunda umva nkubwire mwajyaniraho mama ese urumvaga bajya mu gucurangira indirimbo za karahanyuze shaka ngende nyine mari nanakererewe shanari merci ngiye kumeze neza ngiye kwirira uduturu tw'insazi nka sa mudu nari ndimo ntabwo ibyo bintu byari kunkundira tu mvuga nshaka kuza nkabyamunanuka ikindi sori kirashyana nakibonye isaha n'isaha gishakira cyaza mva mubwire cyakoze kandi nshaka ntanayaguheza kuko nta nyandiko dufitanye ariko uwo mutima nawe ngira listen sorry ntabwo amafaranga ariwe nkeneye ese ko warakaye ndakubajije ngo urimo kujya he aho nsanzwe nza aho njyanganiza siko warakaye oya ntabwo narakaye Beni agomba ndimo kwibaza ibingibi bizaba kugeza ryari umunsi era yemeye ko wowe nawe mubikorana nanjye njye ntabwo tuzongera kubikorana uzahita umutera impamvu mbyemera ni uko era atabyemera kandi nanjye urabizi ko mba mbikeneye mu gihe rero azaba abikwemerera era ni inshuti yanjye ntabwo namuca inyuma impamvu byemera ni uko nyine era atarabana nawe ariko mu gihe yabanye nawe ushangiye nawe bizaba birangiye pe ya cyakoze nanjye uriya mwana aramutse abyemeye usibye nyine kugushimira tu wenda kuba ahantu atari aramutse abyemeye sinzi ukuntu nabivuga nyine tu ese ndi mubaze ubundi ngewe mfata gute ni mwana uri mu best friend wanjye ibyo tu
ibyo ngibyo bireka ahubwo umva ikintu ahubwo mubwira ndakwinginze ntagire umuntu muzakorana bino bintu. kubera iki se? ndakubwiye ngo ntagire umuntu muzakorana bino bintu mu gihe bikiba hagati yanjye nawe. ndabizi nta wundi rega nabikorana nawe mu gihe kirenzeho njyewe nyine buriya ndakwishimira. so nanjye rero ngiye kujya mu kazi okay ubwo rero nimba ugiye mu kazi kangenda yari atansanga hano. oya n'ubundi yari ntabwo yaza hano, iyo agiye kuza hano arambwira. kandi urumva nanjye ntabwo nagukundira kuza hano mbizi ko ahari, ndabizi ko nawe ngiye kuguteranya kandi nanjye ubwanjye nisize sibyo. ngaho rero itunganye ntaribi ubundi ugende nanjye ngende. Beni urimo kujya he? ese ko warakaye? ndakubajije ngo urimo kujya he? aho nsanzwe nza. aho njyanganiza? ese wabaye iki? ndakubwiye ngo sohoka ngaha. cyari kwa mureke n'icyarire. kandi ukuzi ko ndimo gushyira. ndakubwiye ngo haguruka usohoka ngaha ugenda. nizere ko izo confidence ufite atari za kariya gahungu nabonye k'amafutike kameze nk'amayibobo katagira ikibazo na kimwe kagukemurira. warebye kure ko nkukunda, warebye kure sheri. Ella, please. mbabarira. haguruka aho ngaho. icyo nagusaba basi ngukorere. Okay, sorry kandi nawe utumye nkukubita. Haguruka aho ngaho. Era nagukoreye iki kweli? Okay, haguruka. Era ibyo wakora byose nuko yabigenza kose karaga ngo ntacyo kazakumarira. ugukunda ni njyewe, ibyo wankorera byose ni wankubita. simbabajwe n'urushyu nkubise, ariko mbabajwe n'urukundo ngukunda ukaba utabibona. Ndavuze ngo shut up. Ziba aho ngaho. kandi ukuzi ko ndimo gukina. manu urimo kureba mu isura yanjye ukabona ndimo nkeneye guseka. byagenze gute? nkeneye ko nsekera. ndabona ngo bibaye byiza wahaguruka n'umutekano wawe ukamvira mu nzu ugasohoka. habaye iki rero? Shut up.
tukwiye ngo ziba mani w'inkoraho ako se kuba baye gutyo nakwiye ngo yinkoraho kari mwebwe mugenda nase habaye iki Kingo mbwira reka mbwira akantu kamwe uzi impamvu habaho yuko umuntu nyine atura ahantu hamwe akaba ari haguma nyihe mpamvu se Mana abakobwa nkamwe rero ni babandi usanga yenda ejo bundi ugiye nko kwa muganga usanze urwaye nk'uruntu rw'ururwara uyobeye ahantu rwaturutse tuzi ko kumva uri kuvuga ibya Kevin nawe mbizi ko harakari mpamvu naje kuturira bakwinde wenda ukarira okay basi w'inkoraho reka nkubaze akantu kamwe wowe na Kevin murakundana nyine nk'uko wabimbwiye no ntabwo nkundana na Kevin winzaniye imikino nakubwiye ntabwo nkundana na Kevin ariko kushaka ko mbwisukuri reka mbwisukuri rero nyine Kevin ni umwana wa boss wa Era ndabizi nyine uriya muhungu rero yateshaga umutwe Era hari amafaranga nyine yari yaramugurije ibyo urabizi se shit ubwo rero nabyishyizeho nyine kuko nabonaga nyine bigiye kumugora sorry boss kandi urabizi mu gihe cyose nyihura nawe nta wundi musore nakundana nawe Era yagiye kwaka amafaranga Kevin no ni ibyago byamubayeho nyine arayamuguriza my god nase kuki meze gutyo Era yagiye kwaka amafaranga Kevin uzabe mwibarize ase wabaye uretse tondi uraza kuba umubaza tutari kumwe ese ari gusobanura uko byagenze wumva nyine ibyo bitatu no nakubwiye ngo buretse kumuhamagara muhamagare nagiye Kevin. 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 Ese ubundi ni wowe mukuru cyane ngiye mukuru ikintu kingana gutya nzajya nirwa ngigirana nacyo. Wajime nje, wajime nyakawe asa waretse nakubwiye ngo umuhamagare uko nagiye urongera kunkoreshaho ibyo bitoki bano urambona uri kumbwira sorry ariko nongeye kunkoraho ko kinagukora umukobwa birankozeho
Beni ntabwo urimo kumva hano ikibazo gihari. Nyine uri kumbwira ngo si ni bwo bwa nawe ukoze kujya kumbwira ngo ntabwo urimo kumva hano ikibazo gihari. Okay, rero ndi kugusobanurira nimba utari kubyumva. Nje ndagiye uzamwibariza. Kandi umenye ko mu gihe cyose nyikundana nawe nta wundi musore nzahura nawe. Kandi nyuma ya byose ndagukunda. Uzabizirikana. Ako mu by'ukuri cyane ntabwo ubona kuri mukuru ubu se imyaka yawe ubona isubira hasi cyangwa iba myinshi. Era se niwo ubuzima bwawe bushingiye ntabwo wabona n'undi mukobwa utari era. Amafaranga yanjye n'ubwete y'umvuga yankubiturushije ariko nkunde era ubwe ankubiturushije Okay, basi noneho reka kamayibobo ngo bakundana umva. Basi ngaho reka dutahe mu rugo byose turabivugira mu rugo. Reka tujye mu rugo era ndamukuzanira sibyo? Ntunanesha umutwe. Reka tugende mu rugo era ndamukuzanira mu rugo. Era yagiye mu rugo niwe mpamagaye ngo nze nkurebe. Aho winanesha umutwe. Waretse tukagenda mu rugo ko era ari hari sibyo? Era ari mu rugo reka dutahe sibyo? Ari he? Ari mu rugo. Ngwino tugende mu rugo era ni hari. Sibyo? Kevin waretse tugata era kari mu rugo. Era ari mu rugo yambwiye ngo nze ngufate tugende ujye kumureba. Niwamba bare tugata era ari mu rugo yambwiye ngo nze nkurebe. Era ari mu rugo ngwino tugende tujye kureba era. Era? Ngwino tugende tujye kureba era ari. Tugende era ari mu rugo. Oya nta kintu nshaka mbabarira era nkubisurushi kubera amayibobo kantu katagira n'amafaranga k'imbwa gusa nkubiturushi nkubiturushi agahungu k'imbwa Njye n'ubuzima ndaburambiwe ndarishije na kimwe nshaka akantu k'akabuga k'amaheru katagira n'amafaranga kantwara rero wanjye bituma nkubituruye ubuzima bumaze yewe n'ubuzima ndaburambiwe sinanabishaka mwese mumveho narabamenye mwese urahamagara wansanze handi kuri hoteli ukaza ukamfasha Kevin ko yananiye. Please ndakwinze please ndagusabye n'ubwa mbere ngusabye ikintu kandi manye ngusabye ndagikeneye cyane mbabarira uzunsange kuri hoteli. Okay uzane n'imodoka. Ciao. yewe nakuci Kevin ibintu waretse tugataha sibyo? Nera nkubiturushi ngo reba ukuntu wabaye reba ukuntu imirimo yawe nta muntu n'umwe nshaka wambabarira tukagenda sibyo? Ese ubwo papa naza uzamubwira yuko wari uri mu biki ibi byose? It's not allowed. Nyevugisha ababwengeza bwawe bw'ikinyarwanda n'ubu. Ndamubwiye ngo ntabwo ari hano. Ngiye numvise. Sasha ntabaye. Tajyana nabaye pe ntabwo nzi ko ndi umucike. Kana ngiye kuzira magana ane nako ni desi nari igira imwe ryonyine. None ko ngiye wicaye mu ntebe zanjye urumva uri bunshikire. Yesu
se wabinkora koko no kumva umwana mwiza nakubwiye ngo ntabwo ahari siko nakubwiye uraje urinjiye gusa ubwo iyo wifashe nk'umwana w'umukobwa ukaza gusura umuhungu ukinjira mu nzu yanjye singushimiye kuba ntabaye none ubu ngubu uratabarwa nande ko nawe uhari cyo kandi nzi ko ari wowe uje kureba wowe se wowe uri umwana mwiza rega ese abakobwa iyo mubonye umuhungu bwa mbere mutekereza ko ari umwana mwiza ubundi abakobwa buriya rero hari ikintu nyine mugira nyine kitari sawa ubundi abakobwa sinzi ukuntu mutekereza ubundi wifashe ukagenda ugiye gusura umuhungu hanyuma ukazana kariya kantu ko kwiyoroshya mu kuntu ngo udashaka kujya mu cyumba ubwo bivuga ko n'umusanzwe ibyo bintu ubusanzwe ubikora oya ntabyo nkora sibyo ubundi umukobwa nimba iyo uje gusura nk'umuhungu urabona nka kuriya wivugishwaga ngo ujye ngo kumureba wumva ufite ubwoba harya ubundi bafite imyaka ingahe 18 cyangwa 17 n'igice nk'uko bivugaga mfite 18 nibwo kijya 18 cyajya mfite 17 n'igice cyajya bafite 17 n'igice ngo ufite 18 yego rero ngo ufite imyaka 18 nemerewe guhaguruka nkajya hariya ngafunga n'urufunguzo ubundi nkawufata cyane cyane ko wizanye cyane cyane umuntu ufite imyaka 18 afite ubwenge mu mutwe nese kandi kugushimira oya nyine naje kugushimira ko nabonye uri umwana mwiza wakiye warantabaye yego nta nubwo ibyo nawe wabikora kuki wumva utanshimira neza nyine barakoze bazi ko nabaye nyine ugahita ujyana nko mu cyumba ugahita ujya kunshimira neza nyine ukanshimira neza of course ugahaguruka ukajya hari ukajya kunshimirira hariya nyine barakoze ukuntu ntabara harya ubundi witwa nde siko yitwa Sinclair umwana mwiza tuye muri zino karitsiye okay kambwira rero ndakubwira iki se nyine ntumubona se kuri ameze yasaze yasizoye kuva mu gitondo ni kuriye ibaze ko nahamagawe n'abakirina mu gitondo no hari vina ari mu rukundo kandi nawe uri we niko wamera njye ntago nasara ngo bigere hariya bro ntago bishoboka story nyine bimbwire neza ukuntu bimeze nyine ngo yakunze umukobwa akunda umukobwa utamukunda none yirirwa mu kabari akarara mu kabari ntagitaha impamvu naguhamagaye ndashatse guhamagara mama mbona noneho barakivumira ku gahera ngiye guhamagara papa mbona yahita akica cyaka kijyana no muri gereza ndavuga reka nitabaze wowe nyine kubera wowe nyine muri n'amanega nta byadanje niyo mpamvu nahise mpamagara wowe nta byadanje ariko se ko numva yaba atangiye kugira ikibazo kandi igihe kitari cyagera se wowe nta n'ubwo ujya umenya ko mani ibyo ntabwo ari byo bitwicaje hano straight to the point okay ntago ngewe uri ku protocol naje niyambitse urambaza iki mu bintu bitwicaje ahangaha ibintu byo kunkorakora nibyo bitwicaje ariko umusaza wawe ntabwo yatuma tudakundana inde nande se inde se nge nawe God forbid I reject it nge nawe se nuko bitekereza babarira rwose so numvaga wahamagara uwo mukobwa ariko nawe uramushyigikiye se ngo umpamagare Ella uriya rero mu gihe afite ikibazo agomba kugikemurirwa n'uwo akunda ako se icya mbere cyo Ella ni umukozi wacu ikindi Ella afite umuhungu bakundana
ni gute se ndi bugiye gutesha umwana w'abandi umutwe hejuru ya musaza wanjye w'ikigoryi? ariko ntago ari ukumutesha umutwe. None uratekereza ko atari ukumutesha umutwe gute kandi umukobwa afite umuntu akunda? Uriya nimba yarasaze ahubwo akeneye kwitabwaho akajyanwa kwa muganga bakamushakira umuterapist. Kayesi kubera urukundo. Akeneye icyo ntekereza akeneye umuterapist kuko ntago ntekereza ko ibi ngibi yaba ari urukundo bino biri too much kabisa. Gerageza wibuke ikintu kimwe. Urukundo ni ingenzi. Iyo ukunda utagukunda se bigenda gute? Utagukunda? Erega buryo urukundo rwishakamo kandi bigakunda. Ako naribi urebye nyine tu urakoze kunshimira. Sibyo? Sikuri kwisetsa. Wallahi. Shamani ibintu bimbayeho namwe mubyumvise mwaseka mugatembagara. Ubaye iki se bro? Story ndende tu. Shamani umva mani. Sibuka wa mudada nakubwiye. Naterese kera ashize nk'imyaka ingahe ari nk'itatu. Mwambwiraga mwiganye muri secondaire. Rero baby ibintu yankoze. Yagukoze ibiki se kandi? Dada yanyohereje invitation y'ubukwe kuri WhatsApp. Kandi umusenzi mani. Bivuga ko ugiye gutaha ubukwe bwa ex wawe. Umusenzi twapanze guhura akajya mbeshya motifu zitabaho ambwira ngo tuzahuza muri weekend nk'ihangana akavuga ngo uzise mani zo staff. Hano ari ukuntu utahita nk'umu baby urumva wazamubwira ngo agusure akanga kugusura. Umubwira nyine ibintu byo guhura nyine bitarimo kuza atameze nyine mu mwana. Mana ejo ndaga kikifata kikati kikugira ati ngo nkwa invitation ngo uzaza mu bukwe bwanjye sha. Musazi mani. Uzabutariko. Ubwo se ubwo bukwe nabujyamo mani. Ariko ikiza nyine ikiza nta staff zanjye namutayeho mani. Nta kintu cyanjye yariye tu. Ugiye kumutayinwerera. Siko bimeze se. Sabutaye. Uzatabuke bwa ex. Nuko Ako nyo uzatanga inkwano. Nako intwererano nazo namwaraga namutaye yahuzo nubwo nzongera kumuvugisha raganje. Nonese wari kimukunda? Shabyihorera ibyo nago bikureba. Byose ni ingenzi mani. Kurakaye. Uzaze ko mu ex arimo gukora akazi. None umukobwa se nago ndakaye ahubwo birasekeje mani. Yo reka mukata umugongo. Ihangane. Ex agiye gukora ubukwe. Kata sofite besties. Sofite bestie man. Kandi bestie aruta byose. Sofite bestie kandi aruta byose tu. Ni insazi. Yabyemeye se. Ntabwo yabyemera. Sorry. Kamubwire rero. Niba wowe byakunaniye kumwumvisha kubimwumvisha ko agomba kugira gute ko nanuriye. Okay, reka ngende noneho mbimuganirize twumve ko bimeze. Paula umfashije. Calvin. Meze bite? Rambaza iki? Rambaza iki wakasaza? So hari akantu gato nashaka kukubaza. Ndashimshaka ko. Calvin. Aho katuvugana. Iki? Rambaza iki kwanza? Tuza wumve ibyo nshaka kuba nakusaza. Bwira wagasaza. Umva ikintu nashakaga kuba nakubwira. Kwimva neza? Yego. Ubu kwizi saha nk'umuntu w'umugabo. Urumva? Uri umuntu bakagombye ku umugabo n'abakobwa bari haha hanze. Nshaka na wundi mukobwa muzamutwe nera. Uri umusore mwiza bishoboka. Ntago wakagombye kwirirwa wiruka ku mukobwa. Yemwe nawe wagasaza. Simbizi icyo ushaka ninde kuzanya
Kwanza ndakwiyamye. Calvin. Calvin. Umva nyine. Umva inama ya kigabo. Hari abakobwa benshi bagukunda barenze uriya. Rero ndumva ntago wakagombye guta umwanya wawe wirirwa umwiruka inyuma. Wipfusha ubusa ubwiza bwawe. Ndakwiyama gasaza. Genda ariko ubitekerezeho. Kandi urumva ibyo bikaze. Amani bidakara wowe bikubayeho urumva. Tarajya guterura n'umwana we singabanza kunera kunyarire akubogere. Shamana ubwo bushiti. Baramuteye inda kandi utari. Mwana nta kibazo ariko iriya beach n'ubundi nta kintu nayitayeho ngewe. Nyine nuko mba narataye igihe. Uvuga nabi. Ihangane bivuga nabi kubera umex wawe. Oya, ngo nakeneye yamutakajeho. None ako buretse nkubwire hari. Reba nka buriya era nta kintu murakora sibyo? Bikubayeho akagenda ngo iki niki. Wavuga ngo wenda ngo twarakundanye ngo. Bro ariko ntugafate era mu mujyanye nabo bakobwa b'amafuti man. Man, people change. No se imigani katari ngiye wayiciye shaho. Wenda nyine uyu munsi ninjye ariko ntamenya. Hangane byakubayeho uzabona ndere kusibyoza. Amakomito. Watetse se? Shawapi ntabwo natetse. Ntabwo natetse ariko tugiye guhita tubisoza mu kanya. Sibyo. Cyakora ashaka abatipe mwarago. Kanze nimero yenye se wenda gaskingi. Azongera no kuyibona. Kankomere ku busugi bwanjye nyine. Uvuze ngo? Hiza ibuseki. Amasugi. Kankomere ku busugi bwanjye rata. Tari sugi da. Ari sugi. Ya masugi yaranabuze i Kigali kabisa. Tubonye imwe. Hari indi sugi hano? I have. Attention please. Bitari nose cyangwa urimo gutera kabrata. Njyewe ndi sugi. Urimo gusetsa. Wareka kudusetsa. Kubera nyine ukareka kutubeshya hano kandi kubeshya n'icyaha. Nashaka kuzabona icyakora akira. Barakoze kudutera kabrage. Wenda ngaroye. Iby'ubusugi reka tube tubishyize ku ruhande. Man. Waya turakwinginze kuma gutubeshya. Ariko niba uri isugi. Tazabura ijuru kubera kwibeshyera. Niba ari isugi reka mu. Oya. Ndi isugi. Oya nibyo ariko nibyo. Nibyo rwose. Ako mise nibuka gasitore yaduteye ngo na batanu ngarabipevera bwambere tugihura. Shayitoris. Ubwo yari afite ubwo. Nari ndi kuganira. Umva kanya gushaka ikintu nteka mani tutaza kuburara twanabwirira. Musaho na rigema brother. Abanze uremo bino bipira. Tatuteke byinshi nanjye ndahari. Oya taha. Naye nigende yabumbuka kanze. Ubukire sis. Nawe uragiye se? Oya usigaye nari. Ati mweka nageze ibiryo ngeyo. Icyo umumagariye hano. Benny, I'm sorry, man. I'm sorry for last time. I will need to end it. Yeah. Naguhamagaye kugira ngo yamusabe imbabazi tu. Nakubwiye nabi kandi urimo kurengera inshuti yawe.
Chris ko Kevin tudakundana. I know. Ndabizi ko mudakundana. Rero niyo mpamvu naguhamagaye ahangaha usaba imbabazi bivanye ku mutima. Ntabwo umusanzwe mvuga nabi. Ahubwo nuko sinzi niba nabyita nko gufuha. Nyine gusa ryari isezerano twahanye. Isezerano twahanye yo kugira ngo hatazagira nyine umuntu uhemukira umwe hagati yanjye nawe. Mvuze ngo usigaye umfuhira. Uze kunyitaho rero. Nari nababaye tu. Nari nababaye ku buryo numvaga nasohotse hariya iwanyu. Numva ndakaye, mfite umujinya, mfite umushiya byataye. Nibaza wari ngiye kuzamusangira na kiriya kijana. Gusa ariko warakoze basi ndakumbwiza ukuri. Nubwo nawe namurenganya kubera yuko wamugaye ndakennye. Wasanga wenda yarabonaga yuko ari amafaranga nashaka kuyabona. Uzamubaze neza nzakubwira. Ari ntabwo ari we. Bose mwari muri aho? Bite se sha? Sawa. Gusa gutyo. Ubu ni ubuzima bwo mu cyaro nyine maze kumenyera. Gusa gutya nuko nibwo buzima bwacu mu cyaro nyine. Ariko sinzi niba unabizi wenda mu bigo abantu b'abakire ntabwo mwamenya ubu buzima. Sore bose bo mu cyaro basa gutyo. Basa gutyo kwiba bimeze bite kusa n'abajura. Bose ariko urabizi ko ubu buzima atari ubuzima bwanjye. Ni ubuzima nisanzemo. Okay. Bivuye ngo ubuzima bwawe hano ni uguhinga. Mfite amahitamo. Amahitamo mfite. Turabizi cyane. Ndumva nafata nyine. Nta mu cyaro kandi basa neza. Ibyo gusa gutya reka tube tubiretse. Okay. Anyway. Ni iki cyatumye mpamagara hano igitaraganya kandi urabizi wambujije kugaruka i Kigali bitewe n'ibyabaye. Nagombaga kuguhamagara kuko nagushakaga. Yego, none wanshakiraga iki cyatumye mpamagara igitaraganya? Nifite stress, nifite ibintu byanjye ndimo byabantesha umutwe. Nawe urashaka kuntesha umutwe se kandi? Shaka amafaranga. Amafaranga y'iki kandi? Yo gukora iki? Nyuma y'amafaranga yose naguhaye. Yesu mbabarire. Ikintu cyatumye muhamagara ahangaha. Kwabari. Thank you. Welcome. Yeah, welcome. Hano urisanga ariko. Hano ni iwawe mani. Ni iwawe tu. Hano ni nk'iwawe. Noneho habaye iwanjye. N'ubundi wahagirukanye wagira ngo cyangwa cyurakurakara nawe. Ariko nagusabye imbabazi. Ndabizi. Sibyo best friend. Cyangwa ukaja mudakanga. Muri ino minsi akantu k'aba best friend karatwika byataye. Ushatse wazagakunda. Cyane ntabwo ngakunda pe. Mba numva ni nakitwa honey. Shady. Okay, it's okay. Not enough.
Okay. Rero urakoze kumbabarira sibyo? Ubu ngubu buri kimwe cyose wanyaka nakwemerera. Serious? Yeah. Tukomereze mu cyumba se? Yeah. Twagiye. Calvin. Ho. Miliyoni imwe niyo mafaranga uri kuvuga wampaye. Miliyoni imwe iguza akazi kanjye nabuze. Kuba ntakandagira i Kigali hejuru yawe. Miliyoni. Wowe uratekereza miliyoni imwe n'amafaranga menshi uzi kugira ngo ngewe ngere kuri miliyoni mfite, cyangwa se uyu munsi wa none ngembe nafata amwe mu mafaranga mfite nkagwamo miliyoni imwe n'amafaranga menshi kameme noneho mu cyaro. Hano mu cyaro abana hano biteje imbere, basore bangana nawe uri aho ngaho uri muri motifu zidashoboka z'amafuti. Miliyoni imwe ese ubundi ntabwo ukibuka ko ndi boss wawe, ko numva utangiye no kujya unyubahuka umpamagara mu izina ryanjye. Please bya boss bishyire ku ruhande. Ndagira ngo nkumenyeshe ko aka kanya ibyo bibazo byawe ufite sinzi ngo by'inkundo ngo ayo ma stress yawe ntagahuye n'ayanjye. Aka kanya nge ndagira ngo nkumenyeshe ko ndi kurwana n'ubuzima n'urupfu. Rero amafaranga ndayakeneye kandi ugomba kuva hano yampaye. Nagira ngo nkubwire ko nyuma ya rangaje mbi yo gukoresha amafaranga kwawe nabi, amafaranga ageze kuri miliyoni ni igishoro gifatika ku mwana w'umusore nkawe. Kuki mwibwira ko buri munsi abantu bahindura ubuzima bahera ku mafaranga menshi? Uyu munsi wa none nimba naraguhaye miliyoni ukayikoresha uko ushaka, ahandi mafaranga ngiye mfite yo kuguha. Ikindi kandi ngiye mfite stress zanjye zabirirwa bantesha umutwe, mfite urukundo rwanjye nabuze nako ntago ari nko kurubura, narwo ngomba gutungana nkashyira kuri gahunda. Ikindi kandi mbanze nkubwire iyo umuntu ashaka amafaranga agira uko yitwara. Naburi yonza uyu munsi wa none nkasanga ayo naguhaye hari icyo wayakoresheje, waba ufite uruvugiro ufite no kumbwira ngo uyu munsi ndashaka ndi. Niba umunsi wa none amafaranga naguhaye warayakinyemo, dore ukuntu usigaye ushobora kubusigarirwa no mu mayoga, waragiye uyakinamo uriyanywera, uyu munsi wa none uranyaka amafaranga y'iki? Mama ararwaye. Yego ararwaye. Kandi amafaranga arava kuri wowe. Kwa kanya nta burenganzira afite bwo kujya Kigali wongeye gukorera amafaranga. Wanyangirije ubuzima. Reba ukuntu nsa uvuga ngo ngusa nabi ngo mu cyaro. Ntago ubuzima aribwo nahisemo. Ayo mafaranga ngomba kuyabona. Nuko gahunda zimeze. Mama ararwaye. Yego. Right? Yego. Je nagira ngo nkubwire ko nyuma yuko ngo haye amafaranga ukayakoresha uko ushaka, ukayakoresha nabi ukayangiza. Yego koko nibyo mama wararwaye, ariko nagira ngo nkubwire ko ukuramerwe mu isaho. Nta yandi mafaranga naguha. Uranyumva neza? Kandi ikindi ujye buka ko ndi boss we ntuzongere kunyubahuka. Nizere ko ibintu urimo gukira. Nge ndagira ngo nkumenyeshe ko amafaranga ugomba kuva hano yampaye, kandi nuko gahunda zimeze. Ndagira ngo nkubwire ngo n'undi munsi ntuzongera gukinisha umpamagara muri iki cyaro cy'ingici cy'amafoto. Uri kunyumva neza?
Anzoga nayo ntabwo turi kumva. Ariwe aho ndi ku cyumba bafasha ngo bakumanira ntabwo nzongera kubafasha. Ndabarambiwe hari gutyo no kugukunda nimba nakoze byose ushaka ndakwihaye ubundi rero umukundira icuku n'ikimba naguhaye ubundi none ntacyo uri kumfasha wambabare basi nkanywa nkabara neza. Hari ndawukunda ndawukunda ahubwo sinzi impamvu utajya ubibona cyane. Hari ubundi boga twamenyanye byose ubikora neza sinzi impamvu utambona neza. Beautiful girl. Ako this urasa neza. This kumba nawe babaye. Oh, yemeze bite. Hano ko. Shiri mwiza, mama urasa neza. Wow. Sino ndikumba nibazo byakurenze. Byagenze bite? Umve wa mugabo. Byagenze bite? Urabumuzara. Oya nta kibazo. Reka twaganira uri ibintu baganira ibintu byose bitabye ku murongo. Wow, ure kuntu uri hano. Ntabwo muzi genzi. Nyine ntabwo nzi ariko byibuze uyu munsi wasanga ariho twamenya naho byibuze bikakugira akamaro. Kuko aha ngaha uri kubona. Aha ni nk'iwanjye urebye, sibyo? Ikintu cyose wakwifuza. Cyo nagikemo n'icyo kibazo. Ni ibiki byakurenze n'iki byaguteye stress? Behind. Cyokoze uyu munsi uragaragara neza byataye. Cyane se kurusha indi minsi yose. Yeah. Shozwa njye mbona atari neza. Nastajyanishije se. Uzwa ngo twari twabivuganyeho. Nimba ruko amafaranga yabonetse. Sinzi nyine tu. Merci. Ese gicishamo na seki. Nabuze ukuntu ngo ndikunda seki. Ntabwo nari mbizi ariko ngiye kuzaza mbikora. Ntabwo rubizi. Ya. Umunsi nishimye nyine byataye. Agize uburira kwisha. Shano rimeze nabi pe. Ndaje tu. Sora ariko turaza kwimuka. Sibyo? Ya. Iki nashaka kubwira. Nshaka kubwira yuko mukunda cyane. I love you so much. Nandi mukobwa mbona kuri ino sibyo. Shaka unkunda ndabizi, sibyo? Ariko nawe urabizi ko mukunda cyane. Ya. Wenda gukunda. Ukunda ku buryo nyine nsigaye mbona ari wowe wenyine. Nyine umukobwa mwiza kuri ino city.
urebye ubuzima nyine tuba twaracanyemo bingaragariza ni proof nyine igaragara ko umuhondo tu cyakoze nyine ndumva nangiye kugenda ngira icyizere nyine birimo kugenda biza. oya amafaranga azaza cyane ko nangaha tugize tuzi ko turi buhagere. urumva nyine kubera ukuntu njye sinzi ikintu nyine waba warakoze sinzi ikintu waba wakoreye umutima wanjye hari ukuntu nyine mbamona ari sawa cyane. oya wivuga ngo suzi ikintu nawe narakoreye umutima wawe ahubwo sinzi ikintu twakoranye ngewe nawe mu mitima yacu. niko kera rwose nanakongeramo urabona ko n'ingiyi urayimaze sibyo ariko ukambira ikibazo ufite ariko wavuze ngo hano ni nk'iwawe bivuge neza hano ni iwanjye nibyo byose kuba wahuye nanjye byose wamfashe rero kunzanira ibicupa byose by'inzoga ukama nk'inywera ibicupa ahubwo stock yose genda ndayitumiza terekere hano ata nubona ko ndi mwiza yego sha ariko bana uri mu Imana ahereyeho kuwa mbere ntese kuki nkunda umusore ntankunde no kubera umusore yaba ari bwoko ki sigaye isa neza cyane ariko nyine sinzi ukuntu bisigaye byaragenze. n'akazi si ugukora cyane si ufite umugabo nita umugabo sorry siyo ariko nyine of course ngomba kuba n'umugabo wawe kandi akantu mvuze ugiseka iyi nzajya nseka ese kuba ufite isoni oya ari ikintu nashaka gusaba ino kintu cya mbere cy'ingenzi cyatumye dukora out dushaka yuko nta kintu uzongera kumisha. hari icyo uzi naguhishe se basi oya bivuga ko nyine nta kintu nshaka ko uzajya umisha ako nta kintu uzi naguhishe yego nta kintu umisha ariko nyine nari kuvuga yuko nyine ntabwo nshaka ko hari ikintu na kimwe uzigera umisha. hano amafaranga yaramunitse arimo kugenda aza gake ngo buri kintu kimwe cyose wifitiye ubushobozi washaka kuko nta kigukorera. nta kintu nzongera kuguhisha ibyo nashaka kukubwira kandi ndashaka yuko tuzadusohokana buri munsi buri munsi sibyo ikibazo shanyira ako kantu ka buri munsi ndumva kanshanze. oya nuko mba nshaka kukubona buri munsi. none se ntabwo wazaga kundeba mu rugo ariko se mfite igihe kibazo ndi kukubona buri munsi icyo byaba bitwaye. okay nta kibazo mfite. I love you. I love you too. ntuzongere gutesha umutwe hari n'umunsi wari kudeba se utariste kubanza uhagarare none nabaye tuze mu giti hanyuma rero yewe ntabwo ntesha umutwe hari ngo kumuvuga nabi ki kwanza ibyo byahari nawe tubireka ibyo mfite ibyanze n'ibere sibyo kandi ibyo uzabimbwira ikindi gihe wanza utuze unajya mu rugo tuzamo wanza neza